hoya wibwira iby'ubwoba ubitse mu nda ngo nuko dawe yarurwaniriye amaramaje bikanga akasiga ubwe buzima. Imisozi izakwiza imitavu, ibiti bitacyane biranga, ibiyaga bibyinga imizi, mbese urirwe kurusha mirenge. Rutubere ikirango turwambare, tubwimane abanzi tubiyame, turwambare ubwiza rubwamane, ndetse abantu barangwe n'ubwitange. Agakotana ubudasubira inyuma, adatinya ko yahasiga ubuzima. Tongeye mbateresa. Impamvu yasize akabwira. Ubusizi ariho inganzo ivuka, ibyanzu byanze kuri iryo riba rya Sibama, ngo nimvuga igisigo gikuru ntere n'iyikiriza, maze ibyanzu byiyemeza kujya mu nganzo batagombye kujya i Nyaruguru ku musozi wa Kiruri, ahubwo inganzo bayibazanira ahangaha. Turabakira mumfashe. Ibyanzu ngaho aho ruhangwabona. Murakoze. Umukino tugiye kugezaho ni inzira y'urugamba y'uko abato bahisemo gusiga ababo bakiyemeza kujya gutabarira igihugu. Twagira ngo mutwakire kuko mwabikoreye abandi. Mawe ndagiye nta kundi nyine mukomere igihe habaga umugambi ntagomba kureka ngenzi intwari kandi umura nzagaruka ndindi mumure tuzagaruka ibi niko bigenda. Iyo mahitamo marambe burya umwanzuro n'ubu gusa ntagaruka mawe ntimuzakirimiye ku buryo agurutse agiye kenshi ubu waragarutse. Genda njye Imana yo mu nzu y'abataneshwa ndagereka mumure nzagaruka. Gahunda ni ya yindi ni amani yetu. Unarebye urwo tugiyeho ntibugoye gusa ntirworoshye no gusenga mukadusabira Imana nyerokera. Dore tugere nawe twizeye gusa mumure tuzagaruka n'intsinzi ngayo. Rero mawe nsaba gusibira none sino kugusuzugura uvuze nsanzwe nkumvira nawe urabizi. Gusa iki gihugu tukirimo umwenda gifite byinshi byo kwitura nkagicira amaboko yombi ntakirimo nzitwa umunyamahanga. Wibuke kindirira niga tubona twese nawe byava bukeye kimenyera niba ubuse nzajya nishyura n'ibyo ndasigaye nanjye nkarya ifirenge. Harya ubwo ndi ndo kubirenga nkajyaho nkitwa ntibindeba nkaho nawe ugatinya urugamba mawe. Nibyo ko umugabo ntibyoroshye wenda gusa nanone kubimbwa ndanze ndabutse mpimbiye umwanzuro wanjye naba ntigushye isoni nawe. Nta kundi nyine ubwo nikomera n'ibiduhira muzabona tugarutse kandi n'ibibitanye urwanya rwo mu rugo. Ngaho reka ngende bagenzi banjye barantegereje nanze kugenda nk'abandi nasezeye abanjye buri Imana nibishaka tuzasubira. Kandi n'ibyanga n'ibiko nuko bigenda iteka muri mu kuko mbakunda. Murabeho Semakamba, murabeho ndagiye. Wisiga irungu urajya he mwana wanjye? Ku rugamba niho na so yaguye kandi agiye namubwiye ariko aranga aragenda. Basi wowe wigenda nyuma ndi nyoko wakubyaye kandi agakuru mubo nabyaye numva usuze agasha muri ubuhunzi. Basi ndakwinginze wigenda kumva mwana wanjye. Iyo mpamvu ndagiye nubwo nzagukumbura mawe. Yego igishyika nticyabura kandi ntibyabura nk'umubyeyi ariko byihorere ndagiye kuko uyima igihugu cyawe nyakabwana zikayaruhuka mu gihe kimwe n'intati. Kubw'iyo mpamvu ndagiye nubwo nzagukumbura mawe. Yego dawe ntibyamuhiriwe ngo ni urugamba ruvaruka ahubwo biranga gutsimbiro ariko nibura kota. Nubwo iyo nsinzi yamwibese ndaje n'itsimbu turwimane. Kubw'iyo mpamvu ndagiye nubwo nzabakumbura mawe. Sinci iruhande ndabyibuka ni inshuro nyinshi ujya utwicaza utubwira amateka adacagase y'ukuntu ab'iwacu bigize bakabimvana itavangiye icyitwa agahenge aho muherereye zikaza kubyara mu bahari mwabona byanze mukanzura. Nako ndabeshye ahangaha ho ahubwo mukamenengana 5 n'ikindi ikandiko none undorere magingo ya tukaba twitwa impunzi ubu.
kubw'iyo mpamvu ndekura ngende nubwo nzabakumbura mama. umwana noneho bihindura isura umundi aho tujya inama mubwira imvano y'ibintu umvane wanga kubyumva ubwo nyine wigiye sinaza gusubira iwacu i Rwanda nanze urwo rugamba rwamaze abanje benshi kuva kwitangira kugirana n'uwo ngenda ntigaruka numvaga kuko yarangiye kuva kuri data kugera kuri sobanyu bose urwo rugamba niko baguye Imyaka guhera mu 59 badushakira gusubira iwacu ariko byaranze ubwije ukuri ntacyo mukizero mwana wanje wigenda dore gakurukaho karagenda basigaranye umutuzi mwana wanje wigenda. Yego imyaka urusobe irihiritse tubuze data watwibarutse sinibangura atesetse. Yego yagiye aho ku rugamba niho yaguye intego ari ukugarura u Rwanda. Kuva ubwo wibasirwa na rubanda intoki zawe harimo imyanya inzira zacu niyo marembo ngo kuko nta mugore usimbuka kabone niyo yaba acinya akadiho. None rero mawe ndagusabye ni ukuri ndekura ngende nubwo nzabakumbura rwose. Oya ma wimbwira ngo ngumaha na Ndabaga ntiyabaye inyanda yakuye se kwitabaro kandi yarumvize siko ruhimbi abubwira ko bahagije ndekura ngende mbasangeyo kuko ingororano ngamije izakuneza ugatuza nzakuvana ubuhungiro nzagusubiza mu Rwagasabo ku isoko yabasokuruza nk'uko byahoze kera na kare. Ndagiye rwose nyihorera ndagiye sinsubira inyuma ndagiye nubwo ngaragara ko ndi umugore mumbona kamera yanjye n'ikigabo ubu uko mumbona ndashoboye uru rugamba rukiza imbere ruzabatse ndagiye rwose maramaje ndagiye sinsubira inyuma ruremye nzahamya ubukore ndagiye nubwo ndi umugore ndagiye rwose ngo inyine igihugu cyacu tugifate dusubire iwacu twizihirwe tubyina intsinzi umusubizo imbaraga yanjye nk'umugore igume yanjye mu mitima n'abakerenza ko dushoboye izima ryabo bariveho kwiyizimbamo ndabiretse umwanzuro nuko nsezeye n'undi wese uzumva ko kurwanira igihugu ntako bisa yaba basaza banjye aba cyangwa turumuna twanjye muzaza rwose bizanyura murabeho nuko nsezeye tuzabonana ngarutse. nanjye ntega amatwi nkubwire ariko kandi ntubyumve ukundi gusa nanjye ubu ndagiye. ugiye mwana wanjye ngiye mu rugamba rukomeye erega mama impungenge zawe ndazumva ngenziye mu isi gusa nanone ndekura ngende nibyo koko urababaye ndabyumva cyane urashavuye gusa nanone ndekura ngende ndabizi nawe ntushimye ubuhunzi rero izo mpungenge zawe zishyire hasi ni vuba ngaha tugakina ubwigenge. mwana wanjye ibi noneho ni iki n'akaga bibaye mu rugo rwanjye abantu bose barananiye papa wabo yaragiye nabo baciye mu myanya y'intoki mbabona kandi aribo bari basigaranye yego ubuhunzi burajyana bitubona n'ibyo dushaka turiga tukabona amahwemo ntacyo nakoze bana banjye basi bari bamwigenda ngaho nyumvira nawe mbe birese byiza ibihe ibiheko mbe babyeyi bizihiye ibibondo mbe bashashe akambuye bo mu murera mbigize ntekatandakura ngo ngende ndabona zikutse n'inyana zazo inkuru muri zo zitera amahane abashumba bashondana bidashira ngo zirateka atarabogaboga ibisabo ndumva ijwi rirangurura rirenga rimpamagarira kuri iyo mu mpinga ngo ubwo ukwezi kwatse inzora ntebuka ijoro ryashimye iyo ntambwe none mawe ngira ngo urabibona ubwo igikapu gishyize imugongo nta kabuza umwanzuro n'uwo hoya wibwira ngo urumva utumva ko umwari nkanjye waremewe ibikari umubyeyi nkanjye waremewe guheka ibyo ngomba byose mbitaye umugongo ngo njye ku rugamba mpangane nanjye hoya ma hoya wibwira iby'ubwoba ubitse mu nda ngo nuko dawe yarurwaniriye maramaje bikanga akasiga ubwe buzima ariko kandi ndibuka iteka iyo mbwira iby'ibigwi bye uti nubwo yagiye atabarutse gitwara bityo ukaba umukeza ijoro n'umunsi rero mbabarire ku bw'ibi niba ndubaho ndekura ngende niba ndi numva kandi ndekura ngende n'ubundi nari buzapfe nta kundi rero mfira urwanjye byose simbyicuza ma
maze ubu ndagiye ngiye aho urugamba rukomeye, aho ibibondo birira ndeba, aho ababyeyi batakanumva, aho induru zamize impundu, aho amasura azira ibitwenge, aho ubuhunzi bufite ijambo. Niko kuzajya ukumbura ndetse nanjye ngukumbure, iteka nibuke narize ko ngusiga nagushimye. Gusa ndabizi mawe uranyumva, iteka uzajya unsengera ngo ubwo nkereye itabaro nta n'insinzi nta nshuti yindi. Hari benshi batumva ibi ngibi tuvuga, hari benshi batumva ibi ngibi dukora, ariko kubw'igihugu cyacu tuzakomeza mpaka. Rero mawe ubu ndagiye, ubwo nzagaruka uwo munsi tuzabyina twizihira intsinzi kuko tubonye ubwigenge. Ngaho ba mahoro dawe, ba mahoro mawe, ubu amasaha arakuze, ngaho ndekura, ba mahoro ubu ndagiye. uraba mwana wacu. Urakoze kunyumva Mama, ndakumva kibondo. nanjye umwambara nyonga ndagiye. Niba mwene rugamba mwaza kugandukira ubusuhuke, ubuhunzi munziga ndumva mbuzeyutse, kandi umwanzuro nafashe ni nakuka, wenda ninshaka nzabe nka data wenze ashira amakuka, nakiturwa nanga ishyaka ngadukura ishyaka data, ariko uzi ko data yaraga mu ishyamba bizi ko turi imivanda, ngadukure mu mahanga tujyane i Rwanda aho tuzajya tuvoma nta n'ubunda, tugateta tugatarama nk'abandi, none ngo ngende njyame ntaramye sintabara. Ndagiye erega sinjya kugendera zimwe mu mazahaye umucyo, ndabizi tugusize nawe ukwenegereza, ariko nanone kuba muri aya mahanga ntawe twerekeza, tutagenda tugereba duhebuza. Umwanya yatwiyenzaho tukihangana, tukabembereza ngo tutakumara utendera umujinya mwinshi ukari muri sinaba ngo yumvire icyo kintu. Kuba muri ubu buhunzi turi impunzi akaragura, twe nuko iwacu twaba turabakingisha kibanza, gabura niyo twarya umwumbati twarenzaho amazi tugasinzira, twambambika agasa tugasinzira, tugatarama tukamera nk'abandi. Ndagiye manyemerera ngende, nimbwa ndakurahiye, nindamuka ngiye u Rwanda rutaha ejo mu gitondo. Ni ukuri ntabwo mubeshya, imisozi izakwiza imitavu, ibiti bitacyane birambi, ibiyaga bibyinga imizi, mbese urirwe kurusha mirenge. Basubiramo ngo urirwe kurusha mirenge. Mwana wanjye, ndabizi niba utansiga jyewe, ntiwunyumva mu bandi bana bose nabyaye. Ku maso usa na so wawe, iyo nkureba unyibutsa byinshi, nkumva asubiye bw'intege ngatuza. Numva isuze menshi muri ubu butayu, kuva na kera nari nta rugamba rujyaho abakobwa, uwabeshyemo n'inde munsi igihe udacana ashobora gukemura n'umwe. Basi kumaha bagiye bazarubohora, ariko mwana wanjye mbabara n'ubwenge. Nababyaye muri abana 6, abakobwa 3, abahungu 3, ariko bose baragiye. Shiduka umutima udatuza, ariko reka nizere ko bagihumeka. U Rwanda tuzarutaha nta kabuza. Basi wowe dore ndashaje, n'iminkanyaro mu maso yaraje, reka basi ari uzavuga agakuru kuko nagiye, ariko mwana wanjye umbabarire ntugende. Reka kujya ku rugamba bisa umutima si igitsina, ndakwinginze mbabarira ngende. Reka ngende aho ndabona ndi gutinda. Ngahura beha amahoro. Mawe, ariko kandi Rwanda, mubyeyi dukunda, komera. Bararwanye ku bwayo muzahora uganje, baragiye ku bwayo muzahoreho, si kera gusa ni n'ubu, komera. Nubwo iminsi ihaye ni Rwanda, ntuyirare ibyo bikenya imbaga, ubwo wabyigeze kugwa imanga, anguba icyagarura uwo mwanda, n'umwaga wagumanye u Rwanda. Nganza amarumba wahoze utoshye, utemwe nk'uwoshye ukwira hose, ngo bushye wihemwe uhora utoshye, utoza bose w'urukundo. None ugushibutse ibitontome, ntukundire uwaza ngo akonere,
bakumire uwaza ngo akonere maze urwo rwiza barwambare. Iminsi bihaye ntituricumye, turenze ibihumbi turigize, tubaye ubukombe ntitwibuze, turiyenze kandi ntitwihenze, iyi nzira twanyuze twaranyuzwe, twahisemo twese umuvandimwe, ndi umunyarwanda tuyumva kimwe, dore umwe n'amahoro mu nama june, amoko n'ibindi bizayugume, uwabisubira bizamuvune. Twubake u Rwanda rutubereye, aho urureba hose uherereye, usange rukeye bikwiriye, n'uwaza rusanga bukereye, asubireyo yumva ahehereye. Rutubere ikirango turwambare, tubwimane abanzi tubiyame, turwambare ubwiza rubwamane, ndetse ababwo barangwe n'ubwitange. Ndi umunyarwanda w'intero rusange, Rwanda umbemo, mbeho nta mbeho, uzakubemo, uzangumemo, uzame kuba urugero nzagumemyo, ku rugero ruhinda ruzagumeyo, bakwire imishwaro bakimbonayo. Rwanda, abariho ni ku bwawe, n'abatagira ni ku bwawe. Amen. imanzi ku mutima, isari ku mubiri, yitereye buri umwe witanze atizigama, agakotana ubudasubira inyuma, adatinya ko yahasiga ubuzima, akabikorera Rwanda ruzavuka, ndetse n'ugucungura u Rwanda mubona. Kuba bwaha ndi umunyarwanda, icyo nacyo ni ikizibiti cy'inkotanyi. Nakavutse ndundi muntu mbarizwa mu mazina atatu namwe mwese muzi, gusa naho nahuriye nawe matakaragase kubw'ubutwari bw'inkotanyi. Inkotanyi mvuga ntizatanze ubuzima kugira tube muri uru Rwanda mubona, kandi icyo ni igihango mfite ku mutima nazigira mbona ubwanjye ntatira. Nkotanyi mwe aho mwese muri muranyumva, njya nibaza iyo mudatabara amateka twe nk'abana tuba twiga nanjye nkashoberwa. Kubw'ibyo rero binibutse mu ndiba z'umutima, ndongeye mbateresa. Mama, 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 ma, uracyabaho twatsinze, twatsinze ma. None Imana iduhaye kuvuza impundu, urwanya akayaga ka musare, Nkotanyi duhimbye imihayo yanyu. Mw'abanyagasani mwe murabaruta ntaho muhuriye, mubarusha Imana. Yabarwanyisha akamutsinda ishyanga, yabazigamiye imbuto n'imbabazi mu nda, aho mugabye ntimukagwabire. Musana ya nta Mana irema rutanga, musumba imbabazi zo kwa muganga. Imana yahamagaye ubwigenge, Inkotanyi ziritaba, impamo yose murakagwira.